erega Kristo yanga guseba. Ikintu cya mbere buriya yanga guseba. Iyo ufite Kristo muri wowe ukavuga ati ibi ngiye mu akazi kanjye ntaba ari njyewe, ahubwo hakore Kristo uri muri njyewe, we azakorera icyubahiro cye, aguhesha umugisha muri ako kazi kawe, kubera ko uri muri Kristo mo imbere. Urabona akantu mfitemo imbere nta wapfa kukamenya, aha nta wapfa kukamenya. Natwe rero iyo turi muri Kristo Yesu nta wapfa kutumenya, ariko icyo dusabwa ni kuba muri Kristo Yesu, apana kuba kuri Kristo Yesu. Hari ukuntu tubyitiranya. Mana nziza, ndagushimye cyane kubwo aka kanya uduhaye ko kongera kwibuka ijambo ryawe, ko kongera kwibuka ineza yawe n'urukundo rwawe. Ushimwe kandi habwe icyubahiro. Uyu mwanya mwami ndaguhamagaye cyane, nkwaye ikaze, karibu muri iki kiganiro mwami Imana, tugiye kongera kwibukiranya ineza yawe n'urukundo rwawe. Ndakwingiza kugira ngo umwuka wawe wera abe ari we uganza, ntaba ari njyewe uvuga, ahubwo hagaragare cyane Kristo uri muri njyewe. Ndakwinginze cyane kugira ngo ubwiza bwawe bugaragare, kugira ngo buri umwe wese wongera akumva ibyawe cyangwa akongera akumva amagambo yawe, asubizwemo imbaraga, asubizwemo intege. Mwami yongere agaruke mu murongo neza, kuko uri Imana ishobora byose. Ni karibu cyane mwuka wera kugira ngo abe ari utuyobora muri uyu mwanya. Ni akanya gato ariko ko kwibuka iby'Imana ikora, ukuntu tukibukiranya ukuntu ari ibitangaza, tukibukiranya ko ari Imana iri hejuru ya byose, kandi tukongera tugasubizwamo imbaraga aho twari ducitse intege, tukongera tugakomera, kuko nta yindi Mana ikwiriye guhimbazwa, nta yindi Mana ikwiriye gusingizwa atari Imana yacu. Urakoze rero mwami, ni karibu muri uyu mwanya mu izina rya Yesu Kristo, amen. Yesu ashimwe. Reka dusome gato umurongo wo muri Bibiliya, twongeye twibukiranye ku ijambo ry'Imana. Ho hari igihe nyine tuba turi mu bintu byinshi, tuba turi mu kazi kenshi, mu mibereho y'iyi si, ariko twibagirwa amagambo y'Imana, twibagirwa ijambo ry'Imana. Reka twongeye twibukiranye gatoya umurongo wo muri Bibiliya. Reka dusome Abakorino ba mbere, dusome umurongo waho wa igice cyawo cya mbere, umurongo wa 30. Kadusome 30 na 31 ngo niyo ibaha kuba muri Kristo Yesu, waduhindukiye ubwenge buva ku Mana, no gukiranuka, no kwezwa, no gucungurwa. Kanongere ngusubiremo ngo niyo ni Imana, niyo iduha kuba muri Kristo Yesu, waduhindukiye ubwenge buva ku Mana, Imana ishimwe cyane, no gukiranuka, no kwezwa, no gucungurwa, kugira ngo bibe nk'uko byanditswe ngo uwirata yirata Uwiteka. Imana ishimwe. Hari ukuntu nyine tuba tuzi ngo turi abakristo ariko tutari muri Kristo. Ahangaha niyo mpamvu narinje ngo dusobanure neza, mumfashe dusobanukirwe kuba muri Kristo no kuba kuri Kristo. Hari ukuntu twibwira ngo turakijijwe, turi abakristo, turi abarokore, ariko ari byo ku munwa gusa, ari byo kuvuga gusa. Nyamara ntiduha agaciro Kristo uri muri twebwe.
icyo dusabwa nuko tubanza mbere na mbere tugaha umwanya Kristo muri twe, tukaha umwanya Kristo mu mutima wacu, tugaha ikaze Kristo mu mutima wacu, nibwo tugira ubwenge. Munabyiyumviye, iyo uhaye ikaze Kristo muri wowe, hari ibintu bita bigenda bihinduka, ari muri wowe ariko atari kuri wowe. Apana n'ibyo ku munwa, ibyo ku magambo, apana n'ibyo kuvuga, ukagira Kristo mo indani muri wowe. Kuba uri umukristo cyangwa witwa umukristo bitandukanye no kuba ufite Kristo. Ufite Kristo hari byinshi yigomwa, hari byinshi bitamugeraho iyo ari muri we. Hari ukuntu nyine Kristo yageze muri wowe, ikintu cya mbere wumva amahoro. Niwumva rero ubuze amahoro, ujye umenya ko Kristo mutakiri kumwe. Wumva nta mahoro ufite, uhora uhangayitse, uhora ufite umutima uhangayitse, ujye umenya ko Kristo atari mu mutima wawe, kuko Kristo iyo ageze mu mutima wawe haba harangwa n'amahoro, ugira amahoro. Ugira amahoro, wamara kugira amahoro ukakira Kristo muri wowe, ukemera Kristo akaba ari ukora ntihagaragare wowe, ahubwo hakagaragara Kristo uri muri wowe. Hari ukuntu nyine twe twikoresha ibyacu tukirengagiza ko turi kumwe na Kristo. Ni ukuvuga ngo ushobora kuvuga ngo uri umukristo ariko nyamara ukayoborwa n'ibyo Kristo yanga. Kandi kuba umukristo ukaba ufite Yesu Kristo muri wowe, ikintu cya mbere iyo ugiye gukora ikintu cyose uravuga ngo sinkikore ku izina ryanjye, ahubwo hagaragare Kristo uri muri njyewe. Iyo turi muri Kristo Yesu tuba duhishwe, hari ukuntu nyine hatagira ibiduhungabanya kuko turimo mu imbere. Narindi gutanga urugero wenda hano gatoya, kuba muri Kristo no kuba kuri Kristo. Urabona aka gakapu mwese muri kukabona, ukareba gutya ntago wamenya ikintu kirimo, ntiwamenya ikintu kirimo. Niko natwe iyo turi muri Kristo ntawe upfa kutumenya, ntawe upfa kumenya abo turi bo. Niba ntushobora kugira ubwoba, ntushobora ikintu kirimo niyo wanyeganyeza gutya ntago cyatakara kuko kirimo mo imbere. Natwe rero iyo turi muri Kristo mo imbere, bakuvuga ntacyo byagutwara, wakwicwa n'inzara ntacyo byagutwara, niyo haza umuyaga ntago waguhungabanya kubera ko uri muri Kristo mo imbere. Urabona akantu mfite mo imbere nta wapfa kukamenya, nta wapfa kukamenya. Natwe rero iyo turi muri Kristo Yesu nta wapfa kutumenya. Ariko icyo dusabwa ni ukuba muri Kristo Yesu, apana kuba kuri Kristo Yesu. Hari ukuntu tubyitiranya, tukagenda tukaba umukozi w'Imana tukaririmba, ukavuga ngo ngende umukozi w'Imana ukaririmba, ariko udafite Kristo muri wowe. Rero kuba ufite Kristo muri wowe aba ari ikintu gikomeye, aba ari ni iby'agaciro. Tuba duhishwe, nta byaza ngo biduhungabanye, nta muyaga waduhungabanya, nta cyatubasha. Ahangaha rero murabona ko mu imbere nta wamenya ikirimo. Natwe iyo turi muri Kristo Yesu ntago batumenya. Ni hahandi buri wese aba afite amatsiko yo kumenya uko ubayeho. Ntihandi buri wese aba yibaza ati se uriya ko mbona. Yesu Kristo araduhisha,
nta cyabasha kuduhungabanya, nta cyabasha kutugeraho kuko turi muri Kristo Yesu. Uyu murongo nyine niyo mpamvu nari ndimo ndavuga ngo niyo ibasha niduha kuba muri Kristo Yesu. Ntago ari twe tubyishoboza kuba muri Kristo Yesu. Tumanutse gato tugasoma muri Yohana, tugasoma Yohana, hari umurongo mwiza cyane nkunda cyane, Yohana 15 umurongo wa 7 utubwira ngo nimuguma muri nge amagambo yanjye akaguma muri mwe, musabe icyo mushaka cyose muzagihabwa. Ni ukuvuga ngo rero ntago yatubwiye ngo nituguma kuri we, ahubwo yatuvuze ngo nituguma muri yo, amagambo ye akaguma muri twe, ngo dusabe icyo dushaka cyose tuzagihabwa. Imana ishimwe. Imana iduhe kuguma muri Kristo, tugume muri Kristo, twe kuba kuri Kristo. Kuko iyo uri muri Kristo ntawe ukumenya, ntawe ukuvogera, uba ufite amahoro, uba ufite ubuzima buhoraho, uba warabaye icyaremwe gishya, ntago uba ukiri wa wundi wa kera, uba warabaye mushya. Rero nituguma muri we, amagambo ye akaguma muri twe, tutavuze ku bwacu ahubwo havuze Kristo uri muri twebwe, tudakoze ku bwacu ahubwo hakoze Kristo uri muri twebwe, mu byo tuvuga byose, mu byo tugendamo byose, mu kazi dukora, tukemera Kristo, ukagenda uvuga ati Kristo ntaba ari ngewe ukora ibi, ahubwo wowe uri muri ngewe waba ari ubasha gukora. Tuzasaba icyo dushaka cyose tuzagihabwa. Dusomye undi murongo umwe mu Baheburayo, Abaheburayo 3, Abaheburayo, eka wenda tubanze dusoma Abaheburayo 10 umurongo wa 36, ngo kuko mukwiriye kwihangana kugira ngo nimumara gukora iby'Imana ishaka muhabwe ibyo mwasezeranyije. Ni ukuvuga ngo icyo dusabwa ni ugukora iby'Imana ishaka kugira ngo tube turi muri Kristo Yesu. Nidukora iby'Imana ishaka, dushishikarizwe cyane gukora iby'Imana ishaka, kuko Kristo ari muri twebwe. Dukora ibyo Kristo ashaka, ntidukore ku bwacu, kugira ngo duhabwe ibyo twasezeranyijwe. Dukomeze kuri 13:9 ho Abaheburayo kuri 13:9 haratubwira ngo ntimukayobwe n'iby'inyigisho z'uburyo bwinshi bw'inzaduka, ngo kuko ibyiza ari uko umutima wakomezwa n'ubuntu bw'Imana udakomezwa n'ibyo kurya, kuko abitaye kuri ibyo bitabagiriye umumaro. Ni ukuvuga ngo ikintu cyatugirira umumaro ni ukwita ku by'Imana ishaka, ntitwite ku byo twebwe dushaka, ntitwite ku byacu, kugira ngo bitugirire umumaro. Dukomeje gatoya tugasoma mu Bafilipi,
Abafilipi 4 gatandatu. Ngo ntimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaba byose binywenywe n'Imana, muyisabira mubyingingira mushima. Twakomeza gatoya. Mu Bafilipi kane 13 hakatubwira ngo nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Ntago twebwe ubwacu twe twiha imbaraga, ntago ari twebwe twiha imbaraga. Ni ukuvuga ngo twebwe ubwacu turetse twebwe ubwacu akaba twe twiyobora. Ntiduhe Kristo ngo abe ari we, Kristo ari we wiyoborera. Ntacyo twageraho, ntacyo twakwishoboza, ariko dushobozwa byose na Kristo duha imbaraga. Abafilipi nanone 4:19 naho ndahakunda cyane, ni umurongo nkunda cyane. Abafilipi 4:19 ngo kandi Imana yanjye izabamara ubukene bwanyu bwose nk'uko ubutunzi bw'ubwiza bwayo buri muri Yesu Kristo. Rero urumva ko ibintu byose, ubutunzi bwose, ibintu byose biri muri Yesu Kristo. Niyo password. Kandi Yesu Kristo yatanze ubuzima bwe kugira ngo tubone ubuzima. Ni ukuvuga ngo akijya ku musaraba yatanze ubuzima bwe kugira ngo tubone ubuzima. Ubutunzi bwe bwose buri muri Yesu Kristo. Icyo dusabwa nuko umwizera, tukamwakira muri twe, akaguma muri twe. Nk'uko mwabyumvishije uriya murongo Yohana 15:7 ngo uguma muri njye, amagambo yanjye akaguma muri we, asaba icyo ashaka. Kandi nanone no murongo ukaba utubwiye ko ubutunzi bwose buri muri Yesu Kristo. Ni ukuvuga ngo rero nta kintu na kimwe kigomba kudutera ubwoba cyangwa tugomba kubura, kandi dufite Kristo uri muri twebwe. Erega Kristo yanga guseba. Ikintu cya mbere buriya yanga guseba. Iyo ufite Kristo muri wowe ukavuga ati ibi ngiye mu akazi kanjye ntaba ari njyewe, ahubwo hakore Kristo uri muri njyewe, we azakorera icyubahiro cye, aguhesha umugisha muri ako kazi kawe. Nujya kuvuga ukavuga ati ntaba ari njye uvuga, ahubwo havuge Kristo uri muri njye, ibyo uzavuga byose bizaza bitunganye, kuko atari wowe wavuze ku bwawe, ahubwo havuze Kristo uri muri wowe. Nujya gukora gahunda zawe zose nuzishyiramo Yesu Kristo, akaba ari we akora, ntihagakore wowe. Bizagenda neza. Hari ukuntu nyine twirengagiza kuba turi muri we, tukaba kuri we, kandi nyamara tukibwira ko turi abakristo, ariko nyamara nta Kristo dufite. Ni ukuvuga ngo kuba ufite Kristo ni ukuba
ubundi iyo umaze kwakira Kristo urahindukira ukigomwa bya bindi byawe, ahubwo ukareka Kristo akaba ari ugaragaza ibye. Ni nk'uko kundi umuntu iyo amaze gukizwa hadahindukira ngo areke bya bindi yararimo. Hari ukuntu nyine turi abakristo ariko nyamara tudakora ibyo Kristo ashaka, ahubwo tugakora ku bwacu. Waba ugiye kuririmba ukaririmba ku bwawe, nturirimbe ku bwa Kristo. Waba ugiye kuvuga ijambo ry'Imana ukarivuga ku bwawe, nturivuge ku bwa Kristo. Waba ugiye gusenga ugasenga ku bwawe, byo wemera Kristo uri muri wowe aba ari ujya ugaragara, aba ari ushayininga cyane. Imana itugirire neza. Ntukemerere ko amarangamutima yawe akuganza, ahubwo ujya wemerera Kristo aba ari uganza muri wowe. Hari ukuntu twebwe dukora ibyo twishakiye nyine, ukumva ushaka ikintu runaka nyamara ukirengagiza ko utakiri wenyine. Ese niba ugiye gukora ikintu wabanje mbere na mbere ukavuga ngo ese ni njyewe ubwanjye cyangwa ni Kristo uri muri njyewe? Imana ishimwe. Iyo ataba we ntago tuba tukiriho. Iyo ataba we sinzi aho tuba turi. Yatanze ubugingo bwe acungura ubwacu. Turamushima rero, reka tumuhe ikaze, tumuhe karibu, tumuhe karibu abe muri twe, apana kuba kuri, abe muri twe natwe tube muri we, kugira ngo ibyo dusaba byose tubihabwe. Hari ukuntu nyine twebwe dusaba, tugasaba nk'abana b'abantu, tugasaba ku bwacu, ariko tutari muri Kristo, tugahora twiganyira, tugategekwa n'umutima wa kamere. Kandi nyamara hano mu Baroma 8:6 aratubwira ngo umutima wa kamere utera urupfu, ariko umutima w'umwuka uzana ubugingo n'amahoro. Umutima wa kamere utera urupfu, ariko umutima w'umwuka uzana ubugingo n'amahoro. Rero iyo Kristo ari muri twebwe, ikintu cya mbere nta kwiheba uba ufite muri wowe. Niba uzi neza ko ufite kwiheba muri wowe, umenya ko Kristo mutakiri kumwe. Niba ufite amaganya muri wowe, umenya ko Kristo mutakiri kumwe. Aduha amahoro. Iyo akigera muri twe aduha amahoro, aduha gutuza, araduhisha. Ariko nyine dusaba kuba turi muri we, apana kuba kuri we, tugakora ibyo ashaka aho kugira ngo dukore ibyo dushaka. Kugira ngo ibyo dusaba byose tuzabihabwe. Imana ishimwe cyane. Ngo nitukayobye n'inyigisho z'iyi minsi, ngo kuko ibyiza ari uko umutima wakwezwa n'ubuntu bw'Imana. Imana itweze, yeze imitima yacu, yeze imitima yacu. Hashimwe Kristo we wemeye akaza agatura muri twe,
ariko turamwinginga cyane kugira ngo aduhe imbaraga zo kwicisha bugufi twebwe ubwacu, ahubwo hagaragare Kristo uri muri twebwe. Hari ukuntu nyine ngewe njyanditse muno murongo uno wo muri Yohana 15:7 ngo uguma muri nge amagambo yanjye akaguma muri we, ngo asabe icyo ashaka cyose azagihabwa. Hari ukuntu njya mbikurura nyine tukareba nyine ukuntu tuba twasabye nyamara tugasaba tutari muri we, hanyuma tukivovota, si Mana kuki nagusabye ibi, kuki utabimaye Mana, kuki byagenze gutya Mana, nyamara twaramuvuyeho turi kuri Kristo ariko tutari muri Kristo. Imana iduhe kuba muri Kristo kandi Kristo agume muri twe. Imana idushoboze cyane. Kugira ngo ibyo dusaba byose tubihabwe, nuko tuba turi muri Kristo Yesu, nuko na Kristo aba ari muri twebwe. Imana idushoboze cyane, Imana iduha imbaraga zo kureka, zo guca bugufi bwacu, ahubwo hakagaragara Kristo, tukareka Kristo akaba ari we wikorera, Kristo akaba ari we uvuga, ntihavuge twe, ntihakore twe, ahubwo Kristo uri muri twebwe akaba ari we ukora, akaba ari we unavuga. Mana ndagushimye, nkushimiye ineza yawe, nkushimiye ko waduhaye Yesu Kristo ngo atubere incungu. Iyo ataba Yesu Kristo ntago tuba tukiriho, ntago twari kubona ibyari buducungure, ariko kubw'amaraso ye yaducunguje, yatuhinduye bazima. Ubwo twari dupfuye tuzize ibyaha byacu, ubwo twari dupfuye tutazongera kwibuka ukundi, ariko Kristo yaraje aduhindura bazima, duhindurana nawe bazima. Ubu turabaragwa, ubu turabana b'Imana, ubu dufite umudendezo, ubu dufite ubuzima buhoraho. Turakwinginze rero kugira ngo uduhe imbaraga zo kugumana na Kristo, uduhe Kristo akomeze abe muri twebwe, aho kugira ngo twebwe tugaragare, ahubwo hagaragare Kristo uri muri twebwe. Ndakwinginze cyane Mwami, kugira ngo ukomeze utugirire neza, kugira ngo Kristo akomeze abane natwe, kugira ngo dukomeze dukore ibyo Kristo ashaka, kugira ngo dukomeze tuvuge ibyo Kristo ashaka, kuko uri Imana ishobora byose. Urakoze, urakarama rero, ni ukuri ukomeze ubane natwe, utwambike imbaraga, utugirire neza, kuko uri Imana ishobora byose. Urakoze, amen.